aha rero ni kuvuga ngo harimo hari kutwereka yuko ibyumweru 70 biri mu migabane itatu, umugabane wa mbere kubaka Yerusalemu, wa kabiri ibwiriza ubutumwa no kutegurizwa Mesiya, gatatu no ubutumwa Yesu yatangiye muri 27 bigeze muri 31 umurimo arawu ngo kuko bavuze ngo ikimwe n'ikigira hagatazabuzanya n'ibitambo n'amaturo niko byageze aho ngaho aba bagitambo gisimbura ya ntama noneho ibitambo n'amaturo bishiraho intumwa zikora umurimo bigeze muri 34 maze ubutumwa buvuye ku Bayuda maze busatiriye n'abanyamahanga. Nimureke twitegure neza kuko vuba twenda kwimugwa igihe cyo kuba no kw'isi kirashize. Nimuhe neza imitima yanyu yo matane na Kristo gakondo nziza twateguriwe n'abanima ze gutungana. Turabashuhuje bene data bakundwa mukurikiranye ikiganiro ibihe tugezemo tubaramukije mu ndamutse w'umwami wacu Uwiteka Bahire. Iki kiganiro muri kumva mugizwaho na bene so bababwiriza butumwa bivugurura n'ubugorozi. Muri makeya nk'uko mumaze kubyumva uyoboye iyi gahunda cyangwa ubagezaho ikiganiro ni mwene so Nzahumunyirwa Eliyakimu, nkaba ndi kumwe na mwene data wundi ngezaho guhora Feniyasi. Uyu mwene data ngezaho guhora Feniyasi akaro twifuje kugira ngo tuganire muri iki kiganiro tumubaza muri bimwe mu byanditswe byera ibyo Bibiliya yagiye yandika nk'ubwiru abantu bashobora kubusobanukirwa. Iyo dusomye mu byanditswe byera cyane cyane muri Danyeli tujya tuhasanga aho ijambo ry'Imana rigenda ritwereka ibintu by'imyaka n'ibihe runaka. Ahangaha muri Danyeli igice cya 9 umurongo waho wa 20 tujya tuhasanga ahanditse ngo ibyumweru 70. Ibyumweru 70 kubisobanukirwa biragoye. Ese ibyumweru 70 bisobanuye iki? Bishatse kuvuga iki? Byatangiye ryari? Bisoza ryari? Wadusobanurira icyo bishatse kuvuga? Urakoze. Ahangaha muri gice cya 9 turagira ngo tujyane nawe ndetse n'abakurikiranye turagira ngo tujyane, ariko usomye umutwe w'amagambo ari ku gice cya 9. Gice cya 9 haranditse ngo umurongo wa mbere umutwe w'amagambo aravuze ngo Danyeli yatura ibyaha by'ubwoko bwabo asabira i Yerusalemu. Urakoze cyane. Ahangaha Danyeli ubwoko bw'Imana baba Yuda Imana yatoranije igihe cyarageze ikabaha amategeko na gahunda bagomba kugenderaho, igihe cyarageze barayigomera. Imana birayibabaza ntacyo bari bayiburanye. Bibaye ngombwa yuko bakomeje kubabaza Imana, Imana nibwo ifashe gahunda yo kubahana ikoresheje inkoni yaciye mu Bakarudaya. Umugaragu witwaga Nebukadeneza araza afata bwa bwoko bw'Abayuda arabukubita, yabakubitishije kubarwanya. Nebukadeneza yabakubise gatatu amaze kubakubita kugeza ubwo abajyanye i Babuloni. Bari i Babuloni mu kubabara no mu bibazo, uyu Danyeli yaje kuza gusenga kandi yatura n'ibyaha by'ubwoko bwabo muri rusange. Noneho arangije rero hano noneho ku murongo wa 20 niho havuze ibyerekeye ye ibyumweru 70. Turagira ngo nawe hasome witonze neza ibyumweru 70 noneho ugeze hara ku murongo waho wa 27 noneho kugira ngo aho hantu hasobanuke neza. Muri igitabo cy'Danyeli cy'icyaho cya 9 umurongo wa 20
haravuze ngo nuko nkivuga nsenga naturi ibyaha byanjye n'iby'ubwoko bwanjye bw'Abisirayeli kandi nakambira Uwiteka Imana yanjye kubwo umusozi wera w'Imana yanjye ngikomeje gusenga umugabo Gaburiyeli naburaga ngitangira kwerekwa arantu aratumwa maze araguruka azana ingoga igihe cyo gutamba igitambo cya nimugoroba cyendaga kugera ankoraho arambwira anyigisha ati Danieli ubunzanwe no kukungura ubwe no kungura ubwenge bwawe ugitangira kwinginga haje ijambo nzanwe no kuri kubwira kuko ukundwa cyane nuko iyo jambo uritekereze cyane umenye yuko umenye nibyo weretwe ibyumweru 70 bitegeke ubwoko bwawe n'umurwa wera kugira ngo ibicumuro bicibwe n'ibyaha bishire no gukiranirwa gutangirwa impongano maze gukiranuka kwiteka haze gukiranuka kwiteka ibyerekeranywe n'ibyahanuwe bifatanishwe ikimenyetso ahera cyane ahasigwa amavuta nuko bimenye ubyitegereze yuko uhereye bazategekera kubaka Yerusalemu bayisana kugeza kuri Mesiya umutware hazabaho ibyumweru 70 maze habeho ibindi byumweru 62 bahubake basubizeho imiharuro n'impavu ndetse bizakorwa mu bihe biruhije ibyo byumweru uko ari 62 nibishira Mesiya azakurwaho kandi ntacyo azaba gisigaranye maze abantu kwa ruzaza bazarimbura umurwa n'ubuturo bwera uwo uhere iherezo rye rizaba nk'utembanywe n'umwuzure w'amazi intambara n'ibyago bizarinda bigera imperuka niko bitegetswe umurongo 27 uwo mutware azasezerana na benshi isezerano rikomeye rimare ibyumweru icyumweru kimwe nikigera hagati azabuzanya ibitambo n'amaturo umurimbuza zaza kwibaba ry'ibizira maze kugeza ku mperuka yategetswe uburakari buzasandazwa kuri uwo murimbuzi aha usomye twasanze ko Danieli ari Babuloni yaragiye arasenga asengana umubabaro asengana asenga hangayitse ati Mana twaracumuye avuga byinshi bugezaho Imana iti imwohereza marayika ati nje kukungura noneho araza aratangira musobanurira igihe nko kumaze kubisoma ntago ndabisubiramo ariko haraho ngira ngo nange subira some hariya ku murongo waho wa 25 haravuze ngo nuko bimenye ubyitegereze yuko uhereye igihe bazategekera kubaka Yerusalemu kugeza kuri Mesiya umutware hazabaho ibyumweru 70 maze haho ibindi byumweru 62 bahubake basubizeho imiharuro n'impavu ndetse bizakorwa mu bihe biruhije igihe bazategekera kubaka Yerusalemu bayisana hazabaho ibyumweru 70 maze habeho ibyumweru 32 iyo dusoma ibyumweru 70 tubakomenya harimo imigabane itatu muri imigabane itatu ni ukuvuga ngo ni ukumenya kuyitandukanya hazaba ibyumweru 70 haba ibindi 62 bihageze ku murongo 27 wasomye ngo uwo mutwara azasezerana benshi isezerano rimare icyumweru kimwe ibyumweru 70 birimo imigabane itatu umugabane wa mbere ni ibyumweru 70 tumaze kubona ibi byumweru 70 bihwanye n'imyaka 490 byatangiye mu mwaka wa 457 uyu mwaka wa 457 uboneka mu mateka utangirira ndetse hari n'indi minsi 2300 biboneka muri Danieli gice cyaho cyamunani ni ukuvuga ngo ni minsi itangira icyo gihe ariko hari impamvu 457 iri mu mateka yo gucungurwa kuko nibwo uwitwa Eltazuruzi yatanze itegeko ribwira
ba Nehemiya n'abandi bati ngaho nimuhaguruke mugende iwanyu mujye kubaka ngo ngibi bikoresho mugende musubire iwanyu. Iryo humure niyo mpamvu umwaka wa 1057 baheraho ngaho noneho bakazamuka. Iyo uherere muri 1057 umanuka ubari byumweru 7 nibyo byari byo kubaka nubundi Yerusalemu. Ibyumweru 7 nubundi byari uhanye n'imyaka 49. Imyaka 49 iyo myaka 49 yo niyo bubatsemo Yerusalemu. Noneho haboneka ibindi byumweru 62 ngo baharura. Aho niho nukuvuga ngo bamaze kugera aho ngaho bamaze kubaka nibwo hakurikiyeho noneho abahanuzi baratangira barahanura bahanurira abayuda barakora ubutumwa burabwirizwa ngo barebe ko abayuda bakongera kugira ihumure nibigera kuri Mesiya bamwakire biranga. Nukuvuga ngo baharuye impavu ariko ntihabuzemo bakeya bemera kwakira Kristo. Aho ngaho ibyumweru 62 nibwiriza butumwa niho abahanuzi bahanuriye babwiriza ariko ngo bitegure kwakira nde Mesiya. Byari gutegurira Mesiya. Iryo rero harimo n'uhazuba ngo Mesiya zaza. Mesiya zaza namara kuza bari bo ubuhanuzi bwamuhanuraga bavuga bati noneho naza rero azaza urubingo rusadutse ntazaruvuna. Urumuri rucumba ntagazaruzimya. Ubwo nubuhanuzi bwahanuraga muri ya byumweru 62 byarakomeje birazamuka. Uruhererekane ry'ibwiriza butumwa ryari ririmo ba Yohana baraje barakora bamaze gukora noneho hasigara icyumweru kimwe wa mugabane wa gatatu. Mugabane wa kangahe? Mugabane wa gatatu. Mugabane wa mbere kubaka, kabiri gutunganya imitima no kubwiriza ubutumwa n'ubuhanuzi, gatatu noneho hasigaye icyumweru kimwe. 27 baravuze ngo uwo mutware azasezerana na benshi isezerano. Iyo bisomye neza kandi n'abakunda gusoma uzasoma hano mu wifuzwa ibihe byose ni ku page yaho y'ijana na rimwe. Katurere tuhagere abasomyi mujye mukunda kuhasoma. Baravuze basobanura ibyerekeye iby'umweru 70 n'abandi baza kubisoma. Ni ijana na 81 niho bavuze ngo ibyumweru 70 bitegekeye ubwoko bwawe n'umurwa wera kugira ngo ibicumuro bicibwe n'ibyaha bishire. Gukiranirwa gutagira impongano haze ndasubiramo bavuze ngo ibicumuro n'ibyaha bishire. Gukiranirwa gutangirwa impongano haze gukiranuka kwiteka. Ibyerekanywe n'ibyahanuwe bifatanishwa ikimenyetso ahera cyane hasigwa amavuta. Umunsi wa gihanuzi uhwanye n'umwaka. Umunsi wa gihanuzi uhwanye n'iki? N'umwaka. Ibyumweru 70 cyangwa iminsi 490 byerekana imyaka 490 itangiriro ry'icyo gihe yerekanywe irya ngo nuko ubimenye byitegereze ko uhereye bazategekera kubaka Yerusalemu bayisana kugeza kuri Mesiya y'umutware hazabaho ibyumweru 70 maze hayo ibindi byumweru 62 ari byo bihwanye n'ibyumweru 49 by'imyaka 483. Itegeko ryo gusana Yerusalemu ryasohojwe na Eritazuruzi kandi rishyirwa mu bikorwa mu mwaka wa 457 twamaze kubivuga. Guhera kuri uwo mwaka imyaka 483 itugeza mu mwaka wa 2027. Wa 20 kangahe? Mbere babaraga bamanuka noneho birazamuka bigeza ku mwaka wa 20 Yesu noneho ariho. Baravuze ngo ukurikije ubwo buhanuzi icyo gihe kigera kuri Mesiya uwasizwe. Igihe Yesu yabatizwaga muri 27 ku muhindo nibwo Yesu yabatizwaga n'umwuka wera bityo atangira umurimo we. Kangire hepfo gatoya. Ubwo nibwo imvugo y'ubutumwa yasohoye ngo igihe kirasohoye. Marayika yari yaravuze ati uwo mutware azasezerana na benshi isezerano rimara icyumweru kimwe.
cyangwa imyaka irindwi. Iyo myaka irindwi irangira ubwo yaratangije umurimo wo kubwiriza ubutumwa. Itangira ndasubiramo angaha, iyo myaka irindwi irangira ubwo Kristo yaratangije umurimo wo kubwiriza ubutumwa. Uko kubwiriza wari umwihariko w'Abayuda. Yesu ubwe abikora mu myaka itatu n'igice, hanyuma bikorwa n'intumwa ze. Icyumweru nikigera hagati azabuzanya ibitambo n'amaturo. Mu rugaryi mu mwaka wa 31 Kristo yitambyeho igitambo cy'ukuri i Karuvari. Icyo gihe inyegamo yo mu rusengero yatabutsemo kabiri. Ibyo byerekana ko umurimo w'ibitambo wari utaye agaciro ku kawo ko kwera n'ubusobanuro bwawo. Igihe cyari kigeze ngo ibitambo n'amaturo bikurweho. Rero ni ukuvuga ngo iki cyumweru hepfo ndetse baranabisobanuye, muzakomeza musome ngo iki cyumweru giheruka ari cyo cyumweru cya karindwi cyarangiye muri 34 nyuma ya Kristo. Noneho uguterwa amabuye kwa Sitefano niko kwabaye ikimenyetso ku Bayuda ko banze ubutumwa bwiza. Aha rero ni ukuvuga ngo harimo hari kutwereka yuko ibyumweru 70 biri mu mugabane 3, umugabane wa mbere kubaka Yerusalemu, wa kabiri ibwiriza ubutumwa no kutegurizwa Mesiya, gatatu n'ubutumwa Yesu yatangiye muri 27, bigeze muri 31 umurimo ngo kuko bavuze ngo ikimwe n'ikigira hagati azabuzanya n'ibitambo n'amaturo, niko byageze aho ngaho aba bagitambo gisimbura ya ntama. Noneho ibitambo n'amaturo bishiraho, intumwa zikora umurimo bigeze muri 34, maze ubutumwa buvuye ku Bayuda maze busatiriye n'abanyamahanga. Urakoze mwene data kuba udusobanuriye aya magambo aboneka muri Danyeli igice cyaho cya 9 umurongo wa 20, aho badusobanuraga ibyanditswe byera ku byumweru 70, aho batubwiye ko bitangira mu mwaka wa 457 bigasoza muri 34. Aho ngaho bavuze ko harimo ibyiciri bigeze kuri bitatu, ibyumweru 70, ibyumweru 632 n'icyumweru kimwe, aho byasuraga Kristo uzaza, yamara kuza akabwiriza bakamwemera cyangwa bakamurwanya. Ikiganiro twa dufite cyari kiri gusobanura ibi byumweru 70. Ndagira ngo mbere y'uko dusoza ugira icyo ugezaho ku bantu badukurikiranye mu minota mikeya, maze dusoze kino kiganiro, kuko ibyo twashaka gusobanukirwa no gusobanura by'ibyumweru 70 byari bisa nk'aho byumvikanye. Urakoze cyane. Icyo nshaka kuvuga n'icyo twigira kuri ibyumweru 70, buriya muri 34 muri imyaka turimo niho nshaka kwerekana. Abayuda bagize amahirwe akomeye cyane, Imana irabiyegereza, ndetse yari yaravuze ngo murabanje ubakozeho abakoze mu mboni z'isho ryanje, ariko barangije baramugomera barahanwe. Ititaye ko yari yaravuze ko ubakoze ku mboni z'isho ry'Imana, ariko bagomeye Imana. Muri uko kugomera Imana byabaye ngombwa yuko ibaka inshingano, imaze kubaka inshingano iba iyihereza abandi boroheje. Ya nshingano Abayuda bari barahawe babatambyi babaga mu rusengero ibuhereza abarobyi. Nasinya amagambo akomeye cyane ni mugana Kristo, amagambo avuga ngo mu barobyi bahabwa ubutumwa ngo ubuke bwabo n'ubukene bwabo ngo byatumye abantu bayugira urwitwazo rwo kudakurikira abarobyi bayobotse Yesu. Ubukene n'ubuke ngo abantu babigize urwitwazo ntibakurikira abo bantu bayobotse nde Yesu. Nk'ubwo buryo nubwo bari abakene kandi ari bake, ariko bari bahawe inshingano ikomeye cyane y'agaciro. Bakoze uwo murimo bawukorera ku mato,
bawukorera ku musozi bawukorera ahantu nta rusengero bigeze ubaka rwo kataraboneka nk'uko babandi bari bararwubatse ahubwo bakoze umurimo kandi barushobora nta gihembo bakoze urwo rufatiro rw'intumwa bashyizeho barubatse kuri Kristo natwe icyo tugomba kwigiraho ntitwishinge isengero ntitwishinge ubukomere ahubwo dukurikirana ibyanditswe byera bitubere umusingi rutere urufatiro kandi amaherezo tuzagira amaherezo meza Imana igufashe mwene data uko umaze kudusobanurira iby'umweru 70 aho were watweretse yuko ubutumwa bwavuye mu Bayuda bukajya mu banyamahanga ndetse natwe tukagira amahirwe yo kubona reka natwe abateze amatwi turi kumva ubu butumwa bwiza bw'imbabazi tubwakirana umutima utuje tuzamera nka babandi izo yo mu gitabo cy'Abaroma iki cyaho cya 11 umurongo wa 17 haranditse ngo ariko niba niba amashami amwe yarahwanyuwe nawe uri umunzenze wo ku gasozi ukaba waratewe nk'ingurukira hagati y'ishami y'amashami ugasangira na y'amakakama y'igishiti cyerayo ntukirare ngo ugayeyo amashami niba wirarira ugaye uyagaya wibuke yuko utari igishiti kimeze kuri wowe ahubwo ni wowe umeze kuri igishiti ahari wavuga uti amashami yahwanyuwe kugira ngo nterweho niko ko kutize ariko kwaba kwayahwanyuje none nawe kwizera ariko kwaguteyeho ntukibone ahubwo utinye n'aya masaha reka Imana iduhe gutinya ijambo ry'Imana niba yaravuze yuko ubwanditswe bwera tubihawe tumeze nk'amashami mbere byari byarahawe Abayuda natwe dutinye tubyakire twishimye kandi dutinye ijambo ry'Imana turyubahe turigenderemo kugira ngo Yesu Kristo ubwazaza azasange tumwiteguye kandi twaramwakiye twere kumizamera nk'Abayuda bamurwanije bakamurwanya bakamwica ahubwo tuzamwakire Imana iduhe kumwakira n'umutima utuje ku bwa Yesu amen nimureke twitegure neza kuko vuba twenda kwimugwa igihe cyo kuba no kwizikira shize nimuhanezi imitima yanyu yo matane na Kristo gakondo nziza twateguriwe n'abanima ze gutungana.